Ushaka ko twabashwanyisha? Yaba ari sawa, ati njye nabikunda nyine. Kuva kera nyine Bikara yarambongamiraga tu. Nanjye Kabera ari kumbogamira muri iyi minsi. Ubwo nyine turamutse tubigenjeje gutyo, urumva byakugendekera neza mwandika. Umva twese rero. Aha kagira inkuru. Ka gakobwa naragakubise. Bizo, nanjye kwakira za note nakwemereye. Meze bon. Namba nawe shaka mufite akanyamuneza. So ntabwo umeze neza? Ntabwo meze neza pe. Habaye iki kugira ngo utamera neza? Kwiyumva mu mubiri ntameze neza, ubwo ngiye kwaka agahushya neza pe gitaye. Urarwaye se? Ntabwo mbizi, ariko ndi kubyiyumvamo nshobora kuba ngiye kurwara. Waka agahushya ugataha nanjye ndakanga. Ntabwo naguma mu kigo njyenyine rero. Ntukabeshye. Ntoya. Uzi bahita ukaka nawe. Ni cyane. Bigerageze urebe ariko. Izo ni injuga. Ngaho nawe genda ubigerageze. Uhita nkwereka ko ndi seriye. Seriye, ariko ngiye kukaka mbe ntashye. Ngende mare nk'icyumweru. Ya. Umva twese rero. Aha kagira inkuru. Ka gakobwa naragakubise. Aha. Wamukubise umuzizi iki? Nasanga nzi bahagararanye. We nande? Nyungeza aha. We nande? We na Kekara. Ese undi uko yagenze mbona uri kumwe na Kenkara byagenze bite? Sha byaranze. Gute byanze? Ngo sinzi, ngo waramukunze, ngo n'iki n'iki. Kamubwire rero ko tugiye kubigenza. Tugiye gukora amakosa tuyegekere kuri Fabiola, ubundi bamwirukane. Nibamara kumwirukana, uzahita wirukana Kenkara. Dore ko ndi na Doyene batazabitindaho ko amakosa yayakoze. Yego rapa. Umeze mute? Sawa. Uri amahoro? Cyane. Okay, ni byiza kabisa. Noneho mbazanye hano kugira ngo tuganire ku bintu by'imyigire, kabisa ibintu nk'ibyo tu. Sibyo? Nta kibazo mwaba mufite se? Ntacyo. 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 Abanyeshuri bahora bafite utuntu tw'uduconfidence nk'utu ngutu. Usibye ko tudahanganye. Nicyo kibazo mufite. Ibindi byo nta kibazo. Ese katari kubona? Ngwiki. Vuga cyane. Ntabwo uri kubona habereka nawe rero ko tuzabigeza. Ariko nawe nabigeza kuri kona buri. Ya, ngaho wabudufashije. None se ikibazo kiri hehe niba mudahaga kwe? Nyine mu mateka. Bikeya. Biriya biryo ni byinshi. Mbese ngatuwaye, wowe uri kubibona gute? Wumva uri kubeshya. Duwa yajya byinshi kuko arira ku gikoni. Yabibwirwa n'iki se ko usanga inshuro nyinshi ibiryo babimena. Si wumva? Ibiryo badahaze. Ahubwo aba ngaba nibo barenzwe. Animati urebye hari ukuntu karase yacu bayigeraho nyine byashize uko bayaruranye. Ahubwo mutinda guterura. Noneho mwebwe reka mbabwire, mukosora ako kantu. Nimuterura mbere y'abandi muzatwara byinshi, kuko nyine hari igihe mutinda ugasanga babigabanyije abandi banyeshuri, sibyo? Waretse gusubira kare. Bizongeye kweza shira wanjye. Shiri wawe nde? Kekara. Niba ari Gekara ahubwo njye nzanamwica tu. Ahubwo azamanze areke kugenda ashudikanya na Fabiola nyine tu. Ubwo reka nkwereke ukuntu tugiye gukora. Kubera ko nkunda Kekara. Reka dushake uburyo ufata Fabiola nanjye nkafata Kekara, bagafana burundu twese tukaguma. Ahubwo se ako kantu tujye ntanagufana kweri seriye tu. Byabaye se? Nibyo tugiye gukoresha. Ahubwo se turabigenza gute? Wowe ugiye kujya Kuva kera nyine Gekara yarambongamiraga tu. Nanjye Fabiola ari kumbogamira muri iyi minsi. Ubwo nyine turamutse tubigenjeje gutyo, urumva byakugendekera neza nawe bikagendekera neza. Umva se, reba wari umeze ute? Sha meze neza. Narashije akanya numva nkumbuye bureke, numva ya uri kwiyumva ute? Sha ndi kwiyumva neza, hanyuma se wowe? Nanjye ni neza, noneho bishaka biba akarusho iyo wumva uri guhumekera mu mutima wanjye. Ncwi, reka. Sheri, Uri kumva umeze neza? Icyumweru gito. None se uri kumva ushaka iki? Ndumva nshaka ko tubikora.